Inyota iranyishe, naherekana ngihamagara ngo kize ngihereze amafaranga kijya kungurira icupa ry'inzoga. Wakirinda rinda uriye. Umva sha, waje hano wangutuma. Ariko sha, ubundi wewe wajya wakintasi. Nagiye gusiba. Wajya gusyaga he? Ari kwa Rubyogo. Kwa Rubyogo. Oh no. Rubyogo se uramuzi? Kandi usiga ufunga umutwe w'inyota yawe. Igihe nahere nguhamagara. Umva sha, n'ubundi rero nayifite akanyota. Iyi note bayita kangahe? Inote ya 5. Inoti ya 5. Urayibona? Eh. Jyana uzanire icupa. Icupa. No, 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 no. Icupa. Icyo ubwenge bwawe bugutegeka ari cyo uzana. Yaje bose. Dore kandi ikigo cyiza ibyo batagitunze. Andi bantu ibindi bari byo bantumye. Uri ikigo cyana. No, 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 no. Cya kigoryi cyanjye ntabwo wakimbonera. Noneho wagize umugaragu w'umwana. Ntabwo se uri umutura? Niba duturanye se bivuze ko umagara ukuze n'abanigiriye. Ariko ngutura wahindutse agafu gashyira isafuriya. None se ugiye kwiyogera uraza nkora umusore w'umukozi. Are, uri Yesu se ngo barimo baratobatoba. Uri Bikira Mariya, uri Nyina Mutagatifu, uri. Uri ubwenge. Hakuye iki se wishyira hejuru? Abagabo b'iki gihe basigaye bashyiramo. Ahubwo ubwana bw'icyo gihe bureshe nk'ifuni ihambye. Murashwanyuka mugasuzugura abantu bakuru. Asoni. Ubu tuzamutse pfiriya wari uvuye kumara cyari hepfo harimo. Ari hepfo rero nagiye gushaka cya kigoryi cyanjye ndakibura. Kubera noneho mufite urungeno murangana, naho ngiye kukubasanga. Ikigoryi cyanjye yasingana nacyo. Ubwo noneho ugiye kwegera ngo umuntu w'umunyabwenge. Ikigoryi cyavukiye amezi abiri si uko mvarangana nacyo. Uratinyuka ukambwira ngo umwana wanjye ni ikigoryi cyavukiye amezi abiri. Kandi urishinzi wa mwana we. Ushinze. Urishinzi. Uratinyuka unushinze ukuntu uzi umugore wawe ukuntu. Hanyuma urashaka kugereranya nk'umugore wanjye ko nawe arishinze. Umugore wawe nyakubura akagira gutya. Njyewe wa murambikora. Umwana wanjye ufite utugambo twinshi nk'umurozi ugiye kuraguza hehe ntiwapfumure. Reka nigendere. Reka nigendere nkubisata. Ndabona urishinze. Reka nigendere wa. No, no, no. Wagira ngo wowe ahubwo ni imifuka bagiye bati bagacagagura. Asha no. Ndaguhaye.